ku itariki ya 10 ukwakira 2024 n'umwanya isi yose ibiri mu bikorwa bitandukanye byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe Mental Health Day. Uyu ni umunsi uba nyine kuri iyo tariki. Uyu mwaka itsanganya matsiko igaruka cyane ku kibazo cy'ingenzi cyane ariko gikunze kwirengagizwa cyane muri no minsi, ubuzima bwo mu mutwe ku kazi cyangwa se nyine aho dukorera. Iyo tsanganya matsiko ni ingenzi cyane muri iki gihe mu Rwanda nk'igihugu cyateye imbere ndetse kigikataje mu nzira y'iterambere cyane cyane mu rwego rw'ubukungu ndetse no mu mibereho, ariko nyine hakiri imbogamizi mu bijyanye no kwita cyane ku buzima bwo mu mutwe ku kazi. Mugerere ibyifuzo by'abakozi bikomeza kwiyongera, ni ngombwa kuzamura ubukangurambaga ndetse no gushyiraho ahantu ho gukorera hafasha mu gukomeza ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Ndabasuje kandi bayikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gice cy'ikiganiro turebera hamwe byinshi ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. No munsi wa none tugiye kurebera hamwe akamaro ko kwita ku buzima bwo mu mutwe ku kazi. Niba uri umukoresha cyangwa se umukozi, icara hamwe tuganire ku bintu by'ingenzi ukwiye kwitaho ndetse kuzirikana cyane kugira ngo ubuzima bwawe burusheho kugenda neza ndetse utange umusaruro mu byo ari byo byose waba ukora. Njye wakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist bayikaze, nanabifuriza kugira umunsi mwiza wahariwe kwita ku buzima bwo mu mutwe. Twakwibaza tute se ubundi isura y'ubuzima bwo mu mutwe mu bakora mu Rwanda yabihagaze ite? Mu Rwanda ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ku kazi birahari ariko kenshi birirengagizwa. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC cyagaragaje ko hari ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe bigenda byiyongera nk'ubwoba, kwigunga ndetse n'ibibazo by'umunaniro uhoraho. Byose biterwa n'ibibazo byo ku kazi, isaha nyinshi z'akazi, ibibazo bya mikoro ndetse n'ubwoba bwo gutakaza akazi bishobora gutuma habaho umuco wo kudaha agaciro ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se nyine kubyirengagiza. Ibi ngibi rero bikaba bigaragara cyane mu bakozi bakora mu nzego nk'ubuhinzi, uburezi, ubuganga ndetse n'imirimo ya leta igiye itandukanye. Ibi ngibi bikaba bigize igice kinini cyane cy'abakozi mu Rwanda. Nk'uko ubushakashatsi bwakozwe na Kaminuza y'u Rwanda bwabigaragaje, abakozi benshi bahura n'umunaniro ukabije uterwa n'igitutu cy'amarangamutima, kudashyigikirwa n'abakoresha babo ndetse no kuba batabona serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe hafi yabo. Ubushakashatsi bwerekanye ko umunaniro ku kazi ari imwe mu mpamvu zikomeye cyane zitera ibibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe. Ibi ngibi rero bishobora no kugira ingaruka ku musaruro w'akazi ndetse no ku munezero w'abakozi muri rusange. Iyo bimeze gutyo rero hari ingaruka zo kugira ubuzima bwo mu mutwe butameze neza ku kazi. Ubuzima bwo mu mutwe bubi cyangwa se nyine butameze neza ku kazi ntibwangiza gusa umuntu ku giti cye, ahubwo bufite ingaruka nini cyane ndetse zikomeye ku bucuruzi ndetse no ku bukungu muri rusange. Abakozi bahura n'umunaniro ukabije, kunanirwa mu mutwe nyine cyangwa se kunanirwa kumva neza ndetse no kwishimira akazi bakora, ntibaba bafite ubushobozi bwo gukora neza. Ibi ngibi bikaba byatera rero kugabanyuka k'umusaruro, gutinda ku kazi ndetse no guhinduranya abakozi inshuro nyinshi. Ikindi kandi ibibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe bishobora kuzana ibibazo mu mibanire y'abakozi, bigatuma haba amakimbirane, bikagabanya imikoranire ndetse yewe bigahungabanya ubufatanye mu itsinda. Mu Rwanda aho abakozi ari moteri ituma igihugu gitera imbere, ingaruka z'ibibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe ku kazi bishobora guhungabanya inzira yo kugera ku iterambere twifuza. Kubaka ubuzima bwiza bwo mu mutwe rero bukomeye mu bakozi ni ingenzi cyane kugira ngo u Rwanda rukomeze gutera imbere ndetse rube rwagira no ku ntego zarwo z'iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza byashyizwe imbere muri gahunda ya Vision 2050. Ibyo byose kandi bitizwa umurindi n'imbogamizi mu guhangana n'ibibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe ku kazi. Nubwo hari intambwe yatewe mu kwita ku buzima bwo mu mutwe, hari inzitizi zikigaragara gukemura neza iki kibazo ku kazi mu Rwanda.
Imwe mu mbogamizi ya mbere ni isoni n'imyumvire ikiri hasi. Ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ntibikunze gufatwa nk'ibisanzwe mu Rwanda, aho imyumvire ya benshi ishobora gufata ibibazo nk'uburwayi bukomoka ku bupfapfa cyangwa se intege nkeye, n'abavuga ko ari imyuka mibi, shitani ndetse n'ibindi bitandukanye bagenda bagaragaza ko ari byo bitera izi ndwara. Uku kugira isoni rero n'ipfunwe bituma abakozi benshi batinya gushaka ubufasha cyangwa se nyine kuvuga ibibazo byabo, kubera gutinya gucibwa intege n'abakozi bagenzi babo cyangwa se nyine abakoresha babo. Kutabona serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe nayo n'indi mbogamizi ikomeye cyane iriho. Nubwo u Rwanda rwateye intambwe mu kongera ibikorwa remezo by'ubuvuzi, kubona serivisi zita ku buzima bwo mu mutwe biracyari ingorabahizi, cyane cyane mu bice by'icyaro. Abakozi benshi bashobora kutabona ubushobozi byakose nyine amakuru yuko bashaka ubufasha bw'abaganga b'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe. Kuba bakoresha badafite ubumenyi bukwiye nayo n'indi mbogamizi ikomeye cyane iriho. Abakoresha benshi mu Rwanda ntibarasobanukirwa neza ko ari ingenzi gushyira imbere ubuzima bwo mu mutwe ku kazi, ku bakoresha babo ndetse na ubwabo muri rusange, bityo usanga ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe bidahabwa agaciro. Abakozi bashyirwaho igitutu cyo kurangiza inshingano zabo, nta bufasha babona ku bijyanye n'ibibazo byo mu mutwe bashobora guhura nabyo. Nubwo izo mbogamizi zihari ariko hari ibiri gukorwa ndetse byafasha buri wese kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Ni nayo mpamvu iyi tariki ya cumi z'ukwa cumi yashyizweho kugira ngo buri wese ajye azirikana ku by'ingenzi byamufasha mu kwita ku buzima bwe bwo mu mutwe. Rero hari ibyiza byo kubyaza umusaruro icyerekezo cy'amahoro ku kazi. Ni muri urwo rwego twabateguriye n'uburyo bwo kubyaza umusaruro icyerekezo cy'amahoro ku kazi. Kubera ko guhangana n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ku kazi nibyo bigomba kwitabwaho, atari gusa ku mpamvu y'ubwiza bw'ubuzima, ahubwo ku nyungu z'iterambere muri rusange. Abakoresha baha agaciro ubuzima bwo mu mutwe bw'abakozi babo ku kazi bashobora kubaka itsinda ry'abakozi bashishikaye, bashoboye kandi bafite umusaruro mwiza. Dore ibintu rero by'ingenzi bishobora gukorwa cyane mu Rwanda ndetse n'ahandi kugira ngo hatezwe imbere ubuzima bwiza bwo mu mutwe ku bakozi mbese ku kazi. Ikintu cy'ingenzi cya mbere ni ukuzamura ubukangurambaga ku buzima bwo mu mutwe. Abakoresha bashobora gutangiza ubukangurambaga bwo kumvisha abakozi akamaro k'ubuzima cyangwa se ko kwita ku buzima bwo mu mutwe cyangwa se nyine kugira ubuzima bwo mu mutwe bwiza. Bagashishikarizwa kuganirizwa ku buryo buhagije ku bibazo bigiye bitandukanye nk'iby'umunaniro ukabije, ubwoba ndetse n'izindi ngorane abakozi bahura nazo. Ibi bikorwa bishobora gukorwa binyuze mu mahugurwa, inama cyangwa se ubukangurambaga bwo kumenyekanisha nyine uburyo bwo kwita ku buzima bwo mu mutwe ku kazi. Hariho kandi gushyiraho programu z'ubufasha ku bakora. Ibigo bigomba gushyiraho programu zitanga ubufasha ku bakozi mu buryo bw'ibanga, harimo ndetse no kugirwa inama ku bibazo byabo byo mu mutwe cyangwa se nyine ibindi bibazo bashobora guhura nabyo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Izi gahunda zigomba gutanga umwanya w'aho abakozi bashobora kuganira ku bibazo byabo by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse bakaganira n'inzobere zibafasha kubona ibisubizo byabyo. Hariho kandi gushyiraho umuco w'aho abakozi bashyigikirwa. Abakoresha bashobora gushyiraho amategeko ashyigikira umuco wo kubona umwanya wo kuruhuka, nk'amasaha ahagije yo gufata akaruhuko, igihe cyo kuva ku kazi igihe abakozi bafite impamvu zishingiye ku buzima bwabo bwo mu mutwe. Ndetse ibi byose bikozwe bishobora kugabanya umunaniro ukabije ndetse yewe bikazamura umunezero w'abakozi ku kazi, bakaba batanga umusaruro ndetse nabo bakagira ubuzima bwiza muri rusange. Hari kandi gushyiraho amahugurwa ku bakoresha n'abayobozi.
ni ingenzi cyane ko abakoresha n'abayobozi bahabwa amahugurwa yo kumenya ndetse no gukurikirana ibimenyetso by'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe mu bakozi, kugira ngo igihe hagaragaye ibimenyetso mpuruza bajye babitaho ndetse babafashe no gushaka ubufasha mu nzobere. Guhabwa rero ubumenyi bwo gushyigikira, gushishikariza abantu mu biganiro ndetse no gushyiraho umuco wo kutagira uwo baca intege ku kazi ni ibintu by'ingenzi byazabafasha kugira abakozi bameze neza. Kongera uburenganzira bwo kubona serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyafasha cyane. Gukorana hagati y'abakoresha, leta ndetse n'abatanga serivisi z'ubuzima ni ingenzi mu kongera uburyo bwo kubona serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe mu Rwanda mu buryo bworoshye. Abakoresha bagomba gukorana n'abatanga ubwishingizi bw'ubuzima kugira ngo serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe zibe mu byiciro by'ubwishingizi buhabwa abakozi. Gushyigikira siporo n'imyitozo ishimangira ubuzima ni ikintu gikomeye cyane cy'ingenzi nacyo gikwiye gukorwa mu kwita ku buzima bwo mu mutwe ku bakozi. Gukangurira abakozi gukora imyitozo ngororamubiri binyuze muri gahunda zo kubungabunga ubuzima bishobora kugira uruhare rukomeye cyane mu kuzamura ubuzima bwo mu mutwe bwiza. Abakoresha bashobora gutangiza gahunda zitandukanye zo gukora imyitozo ngororamubiri, ibikorwa bya meditation, mbese imyitozo y'umutuzo, cyangwa se nyine gutegura umunsi w'ubuzima bwo mu mutwe w'abakozi kugira ngo bibafashe cyane mu kurwanya umunaniro ukabije. Ndimo gana ku musozo, mu gihe u Rwanda rukomeza gutera imbere ndetse no kujyana n'iterambere ry'isi, ni ngombwa ko ubuzima bwo mu mutwe ku kazi bufatwa nk'igice cy'ingenzi cyane cy'iterambere ry'abakozi. Ku munsi mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe rero wo kuri itariki ya 10 z'ukwa 10, natwe nka M250 TV twiyemeje inshingano yo kusambura ubumenyi ku bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ku kazi, guhangana n'isoni zijyana nabyo ndetse n'ipfunwe, hamwe no kubashishikariza mwe nk'abakoresha gushyira ahantu ho gukorera hafasha abakozi bose kuba bazima mu mutwe ndetse no gukora neza. Burya gushyigikira ubuzima bwiza bw'abakozi mu bigo byanyu bizatuma abakozi bagera ku bushobozi bwabo bwose mu buryo bwite ndetse no ku rwego rw'umurimo, bityo bikaba umusemburo mwiza w'iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza yabo ndetse n'iterambere ry'igihugu. Nitwemeza gukorera ahantu heza hateza imbere ubuzima bwacu bwo mu butwe, tuzaba dutera imbere nyine ku buryo buhoraho mu kubaka igihugu cyacu ndetse natwe ubwacu muri rusange. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ni mugisha tubagezaho byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. No mutsi wa none twifatanyije n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe uba ku ya 10 z'ukwa 10 buri mwaka. Insanganyamatsiko y'uno mwaka ishimangira kwita ku buzima bwo mu mutwe ku kazi cyangwa se nyine aho dukorera. Nanjye mbashishikariza gukomeza kubizirikana ndetse no kubishyira mu bikorwa. Ndabibutsa ko ukeneye kuvugana n'inzobere mu byo kwita ku buzima bwo mu mutwe watwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze aho hasi. Ushobora kandi no kuduhamagara. Nimba wakunze iki kiganiro kora like, nimba kandi utarakora subscribe, byaba byiza uyikoze kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tubategurira ndetse iyo uhita ubibona tukibishyiraho, hanyuma udufashe no gusangiza abandi kugira ngo ubu butumwa bugere kuri bose kuri uno munsi wahariwe ubuzima bwo mu mutwe mw'isi hose. Iyo wakusanyirije ibingibi kandi wabibagezagaho, ndi Muhire Psychologist, ikiganiro cyacu cyo nakagaruka naho utaha. Ciao.